Mana yacu turagushimye cyane kuhabwa icyubahiro. Urukundo dukunda ruratangaje. Ijambo rya ratubwira ngo ubwo waduhaye Kristo uzamuduhana n'ibindi byose. Kandi ubwo waduhaye Kristo waruduhaye ibintu byose byose. Mana turagushimye yuko dukunda cyane. Turagushimira imbabazi tugira buri munsi. Turagushimira ko ugenda wongeraho agahe kugira ngo ababasha kumva ijambo ryawe bose tugire imyiteguro ishyitse. Uri hafi kugaruka cyane. Ntabwo ari uguca iteka n'igikuba, ahubwo rwose ni inkuru y'ibyiringiro iteye umunezero, udushoboze kuyakirana umunezero n'umutima wishimye. Mana udushoboze kugira kwihana by'ukuri, udushoboze buri muntu wese waje aha muri aya materano kugira ngo afate ibyemezo bidasanzwe by'ubugingo bwe. Dushoboze kumvira ku murongo muzima, mu gihe amatwi n'imitima yacu bigenda rwose umwanzi ashaka kubigusha ikinya ku buryo budashobora kumva. Mana udutabare maze udukure muri izo ntege nkeya, udushoboze rwose kuzamura ibitekerezo byacu bigushyikire, kandi bidushoboze rwose kugira imyiteguro ishyitse. Ngaho n'imiryango yacu n'abayobozi b'itorero ryawe wahamagaye mu gihe giheruka giteye n'ubwoba, ndabahendahendeye kugira ngo ubwawe uvugane n'imitima yabo, ubarinde kurangara rwose kuko ikiza k'ubugingo bwabo bwakira, kandi kubw'ineza yawe nyinshi n'abayobozi b'igihugu cyacu ndetse n'abayisi yose bose baragukeneye kuko ari abantu waremye. Ndakwinginze bose uvugane n'imitima yabo maze bigarurire imitima yabo, bazabukubona ugarutse bagusangane badakozwe n'isoni. Mwami w'Iteka, buri muntu wese utuye iki gihugu akugirireho umugisha. Uvugane n'umutima we rwose mu buryo bwawe wowe ushoboye kugira uko ubikora, kugira ngo uvugane n'abantu ubavugishe bose, kugira ngo tugire imyiteguro ishyitse, maze benshi bo muri iki gihugu ndetse si n'iki gihugu gusa ahubwo n'ibihugu by'isi yose hazabonekamo benshi bagusanganira Satani atsinzwe, uhawe icyubahiro kandi natwe tubonye ubugingo buhoraho. Ibyo ni byo ngusabye kugira ngo ubiduhere ubuntu kandi utwigishe. Mwuka Wera adufashe muri iki cyigisho gisoza. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Cyigisho cy'uyu mugoroba ndabasaba cyane ko tugitekerezaho, ko kigiye kongera kuduha ishusho nziza y'uburyo tugomba gukorana n'Imana. Tugiye kureba cyigisho kivuga ngo umugabane wa Mariya kubategereje. Cyigisho ndagikunda. Ndagikunda cyane. Umugabane wa Mariya kubategereje. Mariya muramuzi, Mariya wafatwaga nk'umusambanyikazi, umuntu w'umunyabyaha ukomeye cyane, bira nawe yabivuze itabyoheje ari umunyabyaha koko. Ariko Mariya yari ihanye. None tugiye kwiga icyo kivuga ngo umugabane wa Mariya kubategereje. Ubwo abategereje ni abantu bose bashaka kuzajya mu ijuru. Ariko se Mariya tugiye kumwigiraho iki? Mariya tugiye kumwigiraho iki? Reka tubumbure muri Yohana igice cya 8. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 8. Tugiye kwigira kuri Mariya kandi tugiye kwiga amagambo avuga ngo umugabane wa Mariya kubategereje. Ndagira ngo mbabwire yuko uyu mugabane wa Mariya nitutawugira ntabwo tuzabasha kuba twiteguye. Tugiye kumureberaho imyitwarire ye kuri buri ntambwe kugeza ubwo dushobora kubona iherezo rye, kandi rikazaba iherezo ryacu. Mugabane wa Mariya kubategereje, ndifuza rwose ngo mubumbure Bibiliya, mwihangane akanya mwagatanze, kandi mujye musengera mu mitima kugira ngo iryo jwi n'iryo jambo ryumvikane kubw'umwuka w'Uwiteka. Kandi rye gusiga rimeze nk'aho rigiye kuhita rivamo, ahubwo rye rimera nk'aho rigumya rikura, rimere nk'igitubura. Ubundi ijambo ry'Imana umuntu aryagajya rimugarukamo, akongera kumva rwose hari akantu ashaka gutinza ibitekerezo, kandi akajya yumva rwose hari ashaka gushingira, byanakwanga kumva arashaka kugumya gutinda aho hantu. Yanagira intege nkeya, akumva arifuza kugenda agashyikira ahantu yifuza kujya, ariko bitarakunda kuhagera neza. Aba ari mu ntambara rero. Umugabane wa Mariya kubategereje, tugiye kureba rero muri iyi mvugo, ibyanditswe byera bikoresha, kandi ibyo biradutera rwose natwe kwitegura neza. Tugiye kubyigiraho rero. Tugiye kwigira kuri Mariya. Tugiye kugera mu gice cya 8. Tugamuzi kubanditswe na Yohana igice cya 8. Umugore wafashwe asambana. Ngira ngo navuga nti Imana ishimwe ko yafashwe. Wenda hari impamvu abantu benshi bigira shyashya, ni uko ibyaha byabo bitarajya ku karubanda. Ariko nagira mbabwira yuko mu migani byanditswe byaba biratubwira ngo ibyaha byacu bizajya habona. Mu gitabo cyitwa Inama z'Imana muri iyi minsi mu magambo asoza icyo gitabo, baravuze ngo igihe imbabazi zizarangira abantu bazagenda batura ibyaha byabo ku karubanda. Sibyo?
none impamvu tugiye kwigira umugabane wa Mariya uwumviye mu murongo ukomeye cyane ntubyoroshye. Abantu benshi bakunda ibintu byoroheje gusa, ntutuvune, ntutugore. Yesu azaza nyine, abantu bakunda ibintu byoroheje, ariko buryo duhanganye n'umwanzi ko umwanzi wacu nawe adasinzira, natwe tugomba nyine kuba maso. Ijambo ry'Imana yatuga ngo mube maso musenge. Mwumve rero, Yesu ajya ku musozi wa Elayono mpereye ku murongo wa mbere, azinduka kare mu museke yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza aho ari ayicara arabigisha. Yesu yagiye mu rusengero yaraye ku musozi, ariko nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, Yesu yabaga ari ku musozi yabaga yaheranye na se ng'Imana imwungura ubwenge n'imbaraga byo kubasha gukora umurimo we bukeye. Ariko nk'uko kari akamenyero ke, yakundaga kujya mu rusengero kugira ngo yigishe. Uwo ni umugabane ukomeye cyane uzaranga abantu bose. Reka mbivuge mu mvugo yumvikana idaciye ku ruhande, njye namwe nimba dushaka gukora umurimo uheruka, ndajya mbabwira yuko ntuzategereza kubanza gushaka imbaraga zo kugira ngo ukore uyu murimo umwami yadusigiye, wenda hari ikintu cy'ikiriro wumva kikwatsemo, wowe ugomba guhaguruka ugatangira gukora umurimo n'inshingano Imana igushinga. Nta nama ugomba kujya, nta bintu bidasanzwe uzabona, ahubwo imbaraga uzagenda uzongererwa kuri mu murimo. Yesu rero azinukira mu rusengero nawe arigisha. Abanditsi n'abafarisayo bamuzaniye umugore bafashe asambana bamuta hagati. Iri jambo rivuga ngo bamufashe asambana kandi bamuta hagati ni ikimenyetso cy'uko bari bamuteze umutego. Kandi nubwo bari bagendere kugira ntago bari bagendere uwo mugore cyane, kuko benshi muri bo bari barasambanye nawe, kandi benshi muri bo bari bazi n'ubundi busambanyi bwe, ahubwo bari bagende kugira ngo batege Yesu. Ikintu kiragatsindwa, ntukigire ijambo ry'Imana kugira ngo utege umuntu runaka. Umurongo wa kane, baramubwira bati mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana kandi Mose mu mategeko ye yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo, none wowe urabivugaho iki? Icyo kibazo cyari umutego kugira ngo abone ukuntu bamugusha mu cyaha, bamuteranye n'Abaroma. Satani ari umugome, abo ni abayobozi b'itorero, bagashaka uburyo rwose biyeranja kugira ngo umuntu bamuteze iki? Bamuteze Abaroma. Mutega gusa ngo wamushakemo ijambo, umuntu akirwa kuvugisha ashaka kuguvanamo ijambo gusa rishobora kugucisha umutwe gusa. Ibyo babivugiye kumugerageza ngo abone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Ubu Yesu yaranditse ibyanditswe byera, natwe tugomba kubitinzamo amaso yacu n'imitima yacu. Bakomeje kumubaza arunamuka, arababwira ati muri mwebwe udafite icyaha aba ari ubanza kumutera ibuye. Iyi nyandiko iratubwira ngo muyivuge byose baravuze ngo Yesu arimo yandika hasi ibyaha bya buri muntu wese muri abo ngabo bari bazanye Mariya. Igihe Yesu yunamukaga arababwira ati umva utera akoze icyaha aba ari ubanza kumutera ibuye, yari ababwiye ati umva rero mwese koko nibyo mwamuzanye, nubwo mwishe itegeko kuko mwagombaga kumuzana n'uwo basambanye none nawe mwazanye, ariko si umwanya wo guhangana, ahubwo ikintu gihari ni iki ngiki, utera akoze icyaha aba ari ubanza kumutera ibuye. Ariko Mwuka w'Imana akora n'ibitekerezo byawe yemeza ko nabo ari abanyabyaha. Ariko ikibazo, bemeye ko ari abanyabyaha barangije barihana? Oya, inyandiko iratubwira ngo uhere ku musaza ukageza ku guheruka bose barasohoka urusoro ngo barigendera. Nibaza kuba Imana igaragaza abantu ko ari abanyabyaha bari naho bashobora gukira bakagumana ibyaha byabo bakigendera. Ibi ntabwo nifuza ko bigomba kubaho mu gihe turi kwitandukanya n'icyaha n'ikibi n'igisa n'ikibi. Tugomba kukihana rwose tumara mwumve aya magambo. Bakomeje kumubazara runamuka, arababwira ati muri mwebwe udafite icyaha aba ari ubanza kumutera ibuye, yongera kunama yandika hasi nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega, basohoka urusoro uhereye ku basaza ukageza kuheruka, hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Basohoka urusoro ngo uhereye ku musaza ukageza kuheruka kandi ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega, bamenya ko ari abanyabyaha nabo kubwabo ari bagomba kubanza guterwa amabuye. Mwuka w'Imana n'abamarayika b'Imana babemeza ko ubwabo bari mu cyaha, ahubwo ari bo bagombye kuba bashinzwe ibyo bintu kandi n'abayobozi. Kugira ngo rero umuyobozi azamenye ngo abantu bamenye ko akora ibyaha, ubwo ni ukwidefanda, ni ukwiyeranja, barigendera. Ni ugushaka inzitwazo? Oya, barigendera. Baba bamenye ubwenge, aravuga bati ibintu Yesu yamaze kubibona dore arimo arabitwandikira, nitubivuge hano cyane ko ari mu rusengero abantu bose baradutera icyizere. Biratangaje cyane. Bavandimwe banjye, ndagira mbabwire yuko imyitwarire ya Mariya muri iyi ntambara, muri uyu mwanya yarahagazemo w'unyacyahabwe, ndagira ngo muwumve neza.
nahantu Mariya ari kuvuga ijambo na rimwe yiregura ku cyaha cye ngo twatangiye kwiga ikintu cya mbere turikaho ibintu bitatu gusa kuri Mariya ikintu cya mbere uyu muntu yagejejwe ku karubanda mu rusengero aho yagombye kuba afitwe ipfunwe nawe arimo yiregura agaragaza yuko hari n'abandi bakoze ibyaha nkawe ubundi iyo umuntu ageze ahantu yumva kirwanya avuga ngo nawe warakoze ibi nawe dere nawe urabikora n'abayobozi runaka babikoze uri ahantu utarashobora gukira hagati yawe na Yesu haba ari ibirometero byinshi ariko iyo ugeze ahantu wemera ko uri umunyabyaha ukemera gutuza wifuza wenda ngo ubone ubufasha mu buryo bw'Imana uba uri iruhande rwa Yesu uba uri imbere ye kuko Yesu yaje gukiza icyari cyazimiye ntabwo yaje gukiza umuntu wari wabonetse iri jambo riratubwiye ngo ikirere umurongo wa cumi Yesu arunama akaramaza ati wa mugore we babandi bakoraga barihe ntawe ugucireho iteka nawe databuja Yesu aramubwira ati nanjye singuciraho iteka genda ntukongere gukora icyaha urumva ntabwo Yesu ashyigikiye icyaha cye ariko umwanya Mariya yarahagazemo wari umwanya ku karubanda wa mwanya umuntu akubwira ati mba ariko ntukambwira ibintu imbere y'abantu nabizi yuko abantu benshi bakora vati oya ndinjye ahantu abantu barancishamo ijisho reka nambara wenda bidasanzwe umuntu arukuna mu mutima wa kamera umuntu abaho ashaka guhora yemeza abantu ariko Mariya no gukoza isoni mu rusengero ku karubanda imbere y'umwigisha n'imbere y'abakomeye b'abafarisayo bari bayoboye itorero biyamabwira ngo nta jambo na rimwe yavuze yemeraga ko ari umunyabyaha nta bwitwazo yagize nubwo abo bantu nabo yari azi ibyaha byabo kuko benshi muri bo barabakonye ibyaha nawe bavandimwe banjye ingingo yo kwemera icyaha ni ingingo nziza dushobora kwigira kuri Mariya n'uburyo yabyitwayemo uzirinde cyane ngo ushyigikire cyane intege nke zawe ngo uruvuga ngo n'abandi barabikora ngo n'abari barabikoze ngo n'abayobozi barabikora ngo n'abantu bakomeza ntibabikora ngo ni ingenge nyine se icyo kintu ni ikintu gikomeye kuri Mariya kandi cyamuhesheje umwanya mwiza wo kugera imbere ya Yesu iyo umuntu amaze kwemera ko ari umunyabyaha barahana ashobora gukira abari imbere y'ushobora kumukiza kubera iki nuko Kristo yaje gukiza umunyabyaha nimba wigira umukiranutsi menya ngo uri kure na Kristo Kristo ntabwo yaje gukiza abantu bigira abakiranutsi abantu bitsindishiriza ntabwo ariko Kristo yaje gukiza Kristo yaje gukiza abantu batsinzwe hanyuma gutsinda kwe akaguhereza abantu batsinzwe umugabane wa Mariya rero wa mbere mwiza ni umwanya wo kwitwara ku karubanda n'uburyo yitwaye ku byaha bye akemera n'intege nke ze igihe umwami yamubwira ati genda ntukongere gukora icyaha bigira mbabwire ko ibyo bintu byari nk'ikintu gikomeye muri Mariya yasigaye yumva agomba rwose guhungira kuri uwo muntu ushobora kumukiza bikemera yahise agira kwizera gutuma yumva ko Yesu kuko ari umwigisha udasanzwe kandi yuko rwose Yesu ari umuntu mwiza kandi ko Yesu ubanye nawe ibintu bya agenda neza Mariya afata icyemezo cyiza kuva icyo gihe Mariya kuva igihe umuremeye ko ari umunyabyaha yaba mu buryo bwihishe cyangwa mu karubanda akemera ko ubundi muri kamere y'umuntu nta muremera ko ari umunyabyaha oya mu byibuke na Adamu na Eva murabizi ko icyane cyari kitarabangiza bari batajya ku rwego rwo hejuru rw'ubunya cyabo udasanzwe ariko Adamu yihereje icyaha ku mugore we umugore agiherereza ku nzoka yaza ni kubaza Imana yiza kubaza n'inzoka ariko giherereza ati kuki wandemye rero umuntu ntabwo ajya yemera icyaha cye muri kamere muntu ariko ni murebe Mariya yatuje imbere y'abategereje kumutera amabuye ntabwo ari kuvuga ati mba namwe mwarabikoze ntabwo ari kuvuga ariko narabona ko barabikora none wowe kuki mutabazanye ahubwo ari kwemera ko ari umunyabyaha kandi yatuje rwose ariko kuko uko iyo myitwarire ye yatumye agaragara imbere ya Kristo kandi uwo ni wo mwanya abantu b'Imana bagomba guhagararamo niba bashaka kwitegura kwa Kristo muri Yeremiya 3:13 turavuga ngo icyo nshaka ni kimwe ni ukwemera ko uri umunyabyaha rero Mariya umugabane wa mbere wo tumwigiraho ni ukuva mu munyacyaha bwe ajya mu gukiranuka atari uko wenda byamenyekanye ku karubanda ahubwo n'igihe abantu batazi ibyaha byawe ukeneye kubyemera n'urwitwazo ukaruvanaho ugahungira ku Mana kuri Yesu uwemeye gupfa kugira ngo njye namwe dukire icyo ni ikintu gikomeye cya mbere twigira kuri Mariya kandi icyo kintu kirakomeye rwose kubera iki ni uko ibihembo by'ibyaha ni urupfu Mariya rero yemeraga ko ari umunyabyaha kandi ugomba gupfa ndagira mbabwire ngo nimba utaragera wemera ko uri umunyabyaha ugomba gupfa ntabwo uri hano ubundi icyaha ntabwo kiduhisha uburemere bwacyo cyatumye Kristo apfa
kugira ngo dukire icyariro kiraremereye cyane nucyoroshye uzaba uri koroshya ibintu bizagukoraho icyaha cyatumye Kristo ajya ku musaraba kugeza ubwo yavuze ati umva ndumva afite agahinda kenshi kenda kunyica ibyaha byaramuremereye kugeza ubwo yumva atandukanye n'Imana asenga mu buryo atigeze asenga n'abagombaga kumufasha ntibamuba hafi icyaha cyaramuremereye ku buryo umuntu Kristo utazikoreza ibyaha bya Kristo azabyikorera azacyumva uburemere bwacyo nikubwire ngo rero mu gihe twigira umugabane wa Mariya kubategereje rege ngo tubanze dufate umugabane wa mbere ku karubanda twe gutangira urwitwazo ibyaha byacu bigenda bitaramenyekana n'abantu batabizi nta kintu bitwaye n'ibyamenyekanye nta kintu bitwaye ibyo byaha byose Kristo yarabipfiriye kandi rwose yiteguye kubabara umuntu agasigara ari umwere atunganye kubw'igitambo cya Kristo kubera iki nubwo Kristo yaje gupfa mu kimbo cy'uwo muntu kuko ibihembo by'ibyaha urupfu Kristo yarapfuye kugira ngo abanyabyaha twe dukire ubundi amategeko asaba yuko umuntu wakoze icyaha wese agomba gupfa none wowe nimba warakoze ibyaha ukaba adashaka kwemera gupfa urajya ngo bigende ariko nugira ahantu wemeye ko ugomba gupfa imbabazi z'Imana zikiriho aho hantu ajya nkumbwire ngo niho hazaherwaho Imana ivuga ati umuntu ntagomba gupfa ahubwo niba ugomba gupfa mu kimbo cye amaraso yanjye arahagije kugira ngo uyu muntu abashe kubabarirwa aho no Kristo aza ari incungu niho azaje ku naho bitabaye bityo abantu bayahora bakinisha ibyaha nk'uko nk'umuntu ukinisha akana icyaha kiraremereye cyane ariko umwuka w'Imana abagambire kugira ngo aze atwumvishe uburemere bwacyo niyo mpamvu ntago Imana ishobora kubabarira umuntu icyaha cyatumvishe uburemere bwacyo ntabwo yajya byumva niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kuyana kuticuzwa nako kakazana ubugingo n'amahoro nagi uw'Imana igiye kwabanza kumwemeza ko ari umunyabyaha wenda bishobora kuteremera ku rwego rumwe n'urw'abandi ariko byanze bikunze Yesu uzumva ko uruhe mu kirimana uzumva yo kuri kure y'Imana uzumva ko ukeneye ubufasha uvuye ku Mana uzumva ko uri mubi rwose kandi kuzacirwaho iteka keretse wabona ubutabazi buvuye ku Mana ndagira mbabwire ngo uwo ni umugabane wa mbere kandi uwo niwo mugabane witwa itangiriro ry'umuntu uwo muntu atangira kubarwa nk'umuntu uvutse bushyashya kuko abageze kushobora kumuha imibereho mishya ihindutse kandi yaba ari muri Kristo Yesu uwo ni umugabane wa mbere umugabane wa kabiri Luka igice cya 10 turiga imigabane itatu gusa Luka igice cya 10 reka twihute ndabona iminota nayo ishobora kuza kugenda yiruka reka twihute Luka igice cya 10 tujyane igice cya 10 tujye gusoma duhera ku 38 ngatangaje cyane ukuntu Imana ishaka kutwigisha muri iki gihe ruka yashaka kubitwigisha neza kugira ngo tube twiteguye kandi twiteguye neza uri umugabane wa mbere reka tubone umugabane wa kabiri rero nuko bakigenda bajya mu kirorero umugore witwa Marita aramwakira mujyana iwe uwo yari afite mwene se witwa Mariya yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye ariko Marita yarahangaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana aho bigeze aramwegera aramubaza ati databuja nirukomaje ko mwene data yamari imirimo wamubwiye akamfasha umwami Yesu aramubwira ati Marita Marita uriganyira wirusha muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa mwisho umugabane wa kabiri ni mugo mu muryango Marita mwisho kuna we yitwaye mu muryango namwumvishe Mariya mu muryango Mariya igiye Marita yazanaga Yesu mu rugo kuko Marita ari mukuru wa Mariya ndetse na Lazaro bari abavandimwe babaga i Betaniya ngo igihe Marita yagendaga mu mudugudu akazana Kristo akamuzana mu rugo uwo bita Mariya kuko yari azi ibanga ryo kujyana isano nzima na Kristo ahita yicara ku birenge bye yumvira ijambo ry'Imana Mariya yari azi umwanya runasigaye ahagaramo neza kandi w'ukuri ariko ijambo riratubwiye ngo nuko Marita ahangayikishijwe no kugira ngo azimane inyandiko iratubwira ngo nuko azaje kubwira Yesu atumva wabwiye mukuru wa murumuna wanjye akaza kumfasha imirimo wamubwiye akamfasha ati ntabwo bikubabaje ndagira yuko ukurikije imvugo ya Bibiliya Marita yari yarakaye kandi abarakaye ntibashobora kuzajya mu umuryango ndagira mbwire ngo rero igihe Marita aje arakaye kandi agahinda kakaza ugatura Yesu ngo akemure icyo kibazo acyahe murumuna we Mariya ajye kumufasha imirimo ntabwo Yesu yavuze ko umugabane Mariya arimo atari wo ahubwo yarababwiye ngo umugabane yahisemo ntabwo azawakwa mu gihe abandi bahitamo umugabane utari kuri Kristo bazawaka
ariko reka tubyigire ikintu gikomeye. Maria yasubije iki igihe Marita yazaga kuvuga ayo magambo? Maria yari azi kumenya kwitwara kuri buri ntambwe. None mu muryango iwacu havutse ikintu kitumvikana neza, tubyitwaramo dute? Turi kwiga ibintu bitatu bikomeye cyane kuri Maria. Umugabane wa Maria kubategereje tugomba kurangwa n'iyo migabane. Kukabanda mu rusengero, aho abantu batuzi, aho abantu batubona, aho abantu bazi ibyo dukora mu mirimo yacu dukora buri munsi. Ariko nanone mu miryango iwacu, aho abantu batatuzi bazi mu miryango yacu ari ituzi, nitwitwara tute? Maria yicaye ku birenge bya Yesu yigira ijambo ry'Imana. Maria nta jambo ari gusubiza, yagumye kwitegera amatwi Yesu. Ariko Marita kandi anavuga ibintu by'ukuri. Byajemo amahane, ariko umuntu witwa Maria azi umwanya agomba guhagaramo n'icyo agomba gukora. Reka rero mbasomere amagambo akomeye mu migani. Mujye mu gitabo cy'imigani, igitabo cy'imigani. Tugiye gusoma amagambo akomeye mu gice cya 15. Imigani igice cya 15 haranditswe 28. Umutima w'umukiranutsi utekereza icyo uri busubize, ariko akanwa k'umunyabyaha gasesagura ibigambo. Uwiteka bakureba inkozi z'ibibi, ariko yumva gusaba k'umukiranutsi. Arakomeye cyane. Umurongo wa 17 n'uwa 18 muri iki gice cya 15. Kugaburirwa imboga mu rukundo biruta ikimasa gishije kigaburirwa mu rwango. 18. Umunyamujinya abyutsa intonganya, ariko utihutira kurakara arazihosha. Ndagira ngo mbabwire ngo mu muryango iwacu ni ahandi hantu h'ingenzi mu gihe twitegereje kugaruka kwa Kristo. Mu gihe turi abategereje, tugomba kugaragara ku karubanda turi abantu b'Imana kandi bazi guhagarara mu mwanya mwiza. Niyo twaba dushinzwe ibyaha, niyo twaba tucyashywe rwose, niyo twaba tubwiwe nabi, niyo twaba turi gushinjwa ibintu bidasanzwe, tugomba kugumana na Kristo kandi tukemera ko turi abanyantege nke n'abanyabyaha. Ndagira ngo mbabwire ko umugabane wa kabiri kandi nawo w'ingenzi ni mu miryango iwacu. Utihutira kurakara, iri jambo rakomeye cyane. Ngo kugaburirwa imboga mu rukundo biruta ikimasa gishishe kigaburirwa mu rwango. Marita yashaka kugira ngo rwose agaragaze ko yakira abashyitsi mu buryo budasanzwe, ariko ikintu cyari gikenewe ni urukundo akunda Kristo kuruta yuko ari bumwakire mu bintu bidasanzwe. Abantu benshi cyane bashaka gukora ibintu bidasanzwe kuko bagaragaza ngo bakunda Kristo, ariko batarigeze bamukunda ngo bamweguriye imitima yabo. Umuntu akaba yatanga miliyoni kugira ngo urusengero rwubakwe cyangwa se ivugabutumwa ribeho, ariko kugira ngo yegurire Imana umutima we ugasanga ibyo bintu ntibishoboka. Ibyo bintu ni ikintu kibi cyane. Kugaburirwa imboga rero mu rukundo biruta ikimasa gishishe kigaburwa mu rwango. Kuyo umuntu akora icyaha aba ari umwanzi wa Kristo. Aya magambo akoze uvuga ngo umunyamujinya abyutsa intonganya, ariko utihutira kurakara arazihosha. Aya magambo aratangaje. Mu miryango iwacu tubyitwaramo dute niba turi abategereje? Kandi ko tugomba gutandukana n'ikibi n'igisa n'ikibi buri kintu cyose. Reka mwumve 16:32. Iri somo tujyane rwose. Iri ryo ndashaka ko namwe ubwanyu muryisomera. Imigani 16:32 yanditswe ngo utihutira kurakara aruta intwari. Utihutira kurakara ageze gute? Ngo aruta iki? Utihutira kurakara aruta intwari, kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Ngaho nimumbwire ibyo bintu bibiri. Umuti utira kurakara gusa. Maria, uwo mugabo no kurakara ntabare we yari arimo, yagombaga kwicara akiyumvira ijambo ry'Imana. Yagombaga rwose gutegeka umutima we, kandi ntagire ijambo na rimwe asubiza, kandi mu murebe no mu gihe yari ari ku karubanda mu rusengero, nta jambo na rimwe yavuze. Umuti utira kurakara aruta intwari. Intwari sinzi nimba mwumva iryo jambo, ni ijambo rikomeye cyane. Umuntu watsinze intambara n'intambara mujye mwumva mu mateka, abantu bari intwari mu buryo bukomeye cyane. Rero ngo umuntu utihutira kurakara aruta iyo ntwari, kandi ngo utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Ibaza umuntu ufata umudugudu wose akawurwanya akawutsinda wenyine. Iyo nayo ni intwari idasanzwe. Ariko uwo muntu ngo utegeka umutima we. Imana rero iri kutwigisha ibyo bintu by'ibika bidasanzwe by'umwanya tugomba guhagararamo mu gihe twitegereza kugaruka kwa Kristo. Kubera iki? Ni uko niwo mwanya Imana iduteretsemo, idutereka ku karubanda, ikadutereka no mu miryango iwacu. Ariko nanone idutereka mu kintu bita ivugabutumwa. Turaje tukigeraho ikintu cya gatatu. Ariko tutarava kuri iki, reka mbasomere amagambo ari mu gitabo Urugo rwa Gikristo kuri page 428. Reka ndebe page 400 Urugo rwa Gikristo, kandi n'abagifite
ari soft ndabizi yuko byinshi birahuza ari ama soft yacyo ahuza iki ngiki utagifite kiroroshye cyane twazakimuha kiri soft na bakabyisomera kuri page 128 mwumva amagambo ngiye kwasoma yabinginze tujyane haranditswe nta kigano gipfuye cyangwa kidafite akamaro kigomba kwihanganirwa mu rugo nta kigano gipfuye cyangwa kidafite akamaro kigomba kwihanganirwa mu rugo mu rugo ntagomba kuba ibiganiro bipfuye umve rero imana itahura amabanga yose yo mu buzima kuri bamwe intambara idakura mu ruge igomba kurwanwa kugira ngo bagumane kwitegeka ntabwo mwari yumvishije abantu bagomba kurwana intambara kugira ngo bagumane kwitegeka kugeza ubwo umuntu agomba kwitegeka mu muryango n'igihe umuntu abwiwe nabi ibintu akamenya kubitegeka umugabane wa Mariya kubategeka ijambo ratubwiye ngo kuri bamwe intambara idakura mu ruge igomba kurwanwa bucece igomba kurwanwa kugira ngo bagumane kwitegeka buri munsi barwana bucece kandi basenga barwanya akamenyero ko kuvuga bakarishye ndetse n'imiterere yabo amagambo arakomeye cyane kurwana bucece kandi basenga barwanya imiterere yabo ndetse no kuvuga bakarishye utihutira kurakara rero aruta intwari Niyo mbabwira ko ibyo bikabitatu turi kwiga ni ibintu bikomeye cyane kubategereje nima tuzasanga na Kristo kuko na Mariya ari mu bategereje bazasanga na Kristo Kristo natuka gucuga mu ijuru Mariya azajya mu ijuru kuri iyo ntambwe rero yose yatewe ndege muyumvire ku murongo namwe mugomba kuyiteramo tugomba kwitwara neza kuri rubanda nige turi abanyabyaha tukemera ko turi abanyabyaha nitwitsindishije tugahungira ku Mana kandi babwiye ko umuntu yemeye ko ari umunyabyaha aba ari hafi na Kristo Kristo atanga itegeko ryo kumubabara no kumukuraho icyaha kandi mu miryango iwacu tugomba kugumana ituza no kurwana ibyifuzo byacu baratubwiye ngo kuri bamwe intambara idakura mu rugo igomba kurwanwa kugira ngo bagumane kwitegeka buri munsi barwana bucece kandi basenga barwanya akamenya ko kuvuga bakarishye ndetse n'imiterere yabo imiterere umuntu azamura ijwi umuntu ari umunyamahane umuntu abona ibintu nabi gusa umuntu abona ari abagenzi be nk'abantu babangamye gusa umuntu agomba kurwana iyo ntambara mu mutima we kugeza ubwo ayitegeka ategeka umutima we akawubwira ati mva ya bizamura intambara mu muryango kandi Mariya yabyitwayemo neza cyane Mariya yategetse umutima we kugeza ubwo yagumye kumvira ijambo ry'Imana ntiyagira ijambo na rimwe avuga buriya kandi impamvu tugomba kwiga intambara yo kwitegeka nuko muri iyi ntambara tuzahura n'ibintu biremereye kugeza ubwo tuzaba turwanywa kandi tugomba gutegeka n'ururimi rwacu kugeza ubwo muri iyi ntambara abantu bazaba bagomba gushotorwa abantu bazaba bagumya satani agumya boga runono ashaka kugira ngo abavanemo amagambo ashaka kugira ngo abagwe nabi abantu rero bagomba kuba ikintu bita kwitegeka mwumva amagambo ari hepfo birashoboka ko abandi bataha agaciro izo ntambara zirwanywa iyo ntambara urwana bashobora bari kutayiha agaciro hashobora kutabaho ishimwe ry'abantu bagushima imihati ikoreshwa mu guhagarika amagambo ahukiwe abyiganira ku minwa abisi bazahora babona abisi bazahora iteka batazi izo ntsinzi uyu muntu urwana iyo ntambara yo kwitegeka no kurwanya ibyifuzo bye no kuvuga karishye n'imiterere ye mibi umwana ugasanga arahamagazwa igitutsi ugasanga umwana aratukundi ugasanga umugabo arahamagaza igitutsi n'uburaka no kuvuga nabi yatashye n'intambara ndiyo mbabwira ngo buri munsi agomba kurwana intambara agahagara neza mu muryango ariko itangiriro ni rya rya mbere ry'uko kubwirwa n'umwami atumva ibyaha byawe gena n'ukongere kubikora ibyaha byawe urabibabariwe reba ugiriwe imbabazi ntuzongere iryo niryo tangiriro ariko nyuma yo kukarubanda no gutuza no kujyana n'Imana n'isano nzima mu muryango uko kwiza agomba kuhagumanwa kugeza ubwo abantu bagomba gutunana na Kristo kubwo ijambo ry'Imana kandi bakamenya kwitegeka mu byifuzo bagira n'ibyo bararikira uko bavuga n'uko bitwara kuri buri ntambwe bagomba kugurwana iyo ntambara bucece kandi basenga ngo izo ntambara rero zishobora kutemenywa n'abantu ko uri kuzirwanywa bashobora no kutagushimira yuko uri kurwana intambara nk'izo ngizo ngo ariko ni intambara zikomeye cyane reka mwumve hakurya kuri page 129 anaho ngiye gusoreza kuri aya magambo nari ndimo nsoma haranditswe ngo kandi nubwo bazimenya ubwo abo nabizi bazasuzugura abazegukanye batawuriya
ariko mu bitabo byo mwijuru abarwana intambara nkizo bandikwa mu baneshi bandikwa mu ntwari amagambo arayumvishije mu bitabo byo mwijuru abarwana intambara nkizo barwanya intambara bucece kandi rwose barwanya ibyifuzo byabo n'akamenyero kabo bandikwa mu baki mu baneshi amen Kevin namubonye ayumvishije kandi sinzi nimba mwayumvishije ariko ndabasaba cyane gukurikira turi kwiga amagambo bakomeye cyane igihe tutazagira kuri izi ntsinzi ubu ngubu ntabwo tuzazigira mu gihe kizaza oya iyo umuntu atsindwa ku ntambwe imwe n'indi kurikira y'ibiza abazatsinda haranditswe ngo rero ariko mu bitabo byo mu ijuru abarwana intambara nk'izo bandikwa mu baneshi hariho uwitegereza izo ntambara n'izo ntsinzi mu ibanga maze akavuga ati ugihutira kurakara aruta intwari kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu izo ntambara iyo zimaze kurwanywa umuntu akazitsinda mu ijuru wavugira isomo dusomye mu migani 13:32 ati utihutira kurakara aruta intwari ati kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu uti umuntu aruta intwari mwigeze mwumva zo ku isi uyu muntu urwanya ibyifuzo by'akabitsinda uyu muntu ari n'umurwanyi rwose udasanzwe handitswe amagambo asoza avuga ngo niba mwanga kurakara gutera imidugararo no gusakuza imana izabaha uburyo nimba mwanga kurakara gutera imidugararo no gusakuza imana izabaha uburyo izabafasha gukoresha iterano yo kuvuga mu buryo buhwanye n'ubwa Kristo kimwe no kwihangana ubufasha urukundo bizaba ingoboka y'agaciro ku rugo rwanyu amen bavandimwe banjye ndagira mbabwire yuko uyu mugabane wa kabiri wo mu muryango ni umugabane ugomba kuranga abategerwa kwa Kristo uko Mariya yabyitwayemo no kwitegeka mu byifuzo tugira no kumenya kubana n'abandi n'uko dutegeka ururimi rwacu n'imiterere yacu ni ingingo idasanzwe tugomba kwiga twitondeye kandi Mariya yayitwayemo neza ntabwo mara turi kumwumva asakuza avuga ati mukuru wanjye nawe urenderanya nawe urakabya cyane sababa uretse ko ndibuze kuza oya ahubwo yaratuje aguma yiyumvira ijambo ry'Imana agumana n'Imana kandi uwo mugabane ukeneye ku wanjye n'uwawe uwo mugabane niwo abantu bategereje bagomba kongera kwakira nyuma yo kwihana uyu ni umugabane nawe w'ingenzi none umugabane wa gatatu ari nawe turi busorezeho ni umugabane umeze gute ni umugabane utangaje cyane uyu mugabane watangaje cyane wa gatatu tugiye kwigira kuri Mariya kuko twabanye karite y'ikitegererezo cyacu twebwe abategereje ngiye kusoma rero mu byanditswe byera Yohana igice cya 12 Yohana igice cya 12 muve maso mugume muhari kandi rwose musenge kugira ngo aya magambo turi kwiga atugirire akamaro nuko asigaye iminsi itandatu pasika ikaba hasigaye iminsi ingahe uyu mugabane nawe ndashaka ngo muwiteho cyane ni umugabane tugiye gusoreza ariko ni umugabane udasanzwe hasigaye iminsi itandatu pasika ikagira gute ikaba urupfu rwa Yesu rukabaho inyandiko iratubwiye ngo Yesu agiye Betaniya aho Lazaro uwo Yesu yazuye yabaga bamutekereho ibyo kurya bya nijoro Marita arahereza umugabane wa Marita wo n'uguma mu mirimo nyine kandi na Lazaro yari umwe mu bicanye na Yesu basangira Mariya yenda igice cy'indata y'amavuta meza y'amadahano y'agati kitwa narada igiciro cyinshi cyane asiga ku birenge bya Yesu abihanaguza umusatsi we inzu yose itama bayo mavuta nuko Yuda Iskariyoti umwe mu bigishwa be wendaga kumugambanira aravuga ati niki gitumye amavuta atagugwa denariyo 300 ngo bazifashishe abakene icyatumye avuga cyo si ukugaburira abakene ahubwo nuko yari umujura kandi ariwe wari ufite umufuka w'imiya akira ibyo babikagamo Yesu aravuga ati nimumureke ayabikire umunsi wo guhambwa kuko abakene muri kumwe nabiteka ariko ngeweho nituri kumwiteka abantu benshi b'abayuda bamenye ko ahari baraza icyakora si kubwa Yesu gusa ahubwo ni kugira ngo barebe na Lazaro yazuye nuko abatambyi bakuru bajya inama yo kwica Lazaro nawe kuko abayuda benshi babavagamo kubwo kwizera Yesu aya magambo araremereye cyane
niba utaranayiga ngo uyumve ku rwego rwayo ndagira ngo uyu mugoroba umfashe tuyumve ndagira mbabwire yuko iyi minsi iheruka y'ubuzima bwa Yesu niyo minsi igomba gusozanya ubuzima bwacu ni iminsi tugomba kugaragarizamo icyubahiro cy'Imana kandi ni iminsi Lazaro agomba kuzuka ubimana irashaka gukora ibitangaza ku buryo abantu bazihana bikemera ndagira ngo mbabwire yuko muri iyi saha isoza abantu benshi cyane bazafata uruhande rwo kuzuka rwose bakazuka mu rupfu rw'iby'umwuka abantu bakava mu rupfu rw'iby'umwuka bagahinduka bakiranutse ariko nanone ni igihe abatambyi bakuru n'isi yose bigomba kuza gushaka uburyo bwica Yesu na Lazaro ngo bari mu nama ariko nayo mbabwire ibanga rikomeye cyane ni murebe namwe Marita Mariya ahagaze mu mwanya mwiza wo guteguruza urupfu rwa Yesu mu gihe abandi bose batari bazi ikigiye gukorwa muri iyo minsi Mariya yari azi umwanya agomba guhagaramo n'ikintu agomba gukora Mariya ngo ategura amavuta yaguzwe idenariyo 300 idenariyo 300 ntuzoroshye kuko idenariyo yagomba guhembwa umunsi umwe mu mugizi umwe ni ukuvuga ngo umunsi umuntu yari agenewe umukozi yabaga agenewe idenariyo imwe rero ubwo yari kuvuga ngo Mariya yagombaga kuba yarakoze imibyizi 300 kugira ngo abashe kubona amafaranga yo kugura ayo mavuta kuko Mariya ntabwo yakoraga amavuta umuhanga Yuda wari uzi ubwenge no gukora imibare yahise ayikora yihuse arangiza avuga tumva rero aya mavuta apfushijwe ubusa yagombaga kugurwa idenariyo 300 zigafashishwa abakene bavandimwe banjye ndagira mbabwire ngo mbere yuko Kristo agaruka abantu bagomba gukora umugabane umeze nk'uwa Mariya ndabasaba kugira ngo tuze kubyumva ntabwo hari numva ko murabyumva ndagira mbabwire yuko Mariya yategurije guhambwa umubiri wa Kristo sibyo Mariya yateguye igiciro cy'amavuta menshi cyane yagombaga gusuka kuri Yesu nk'ikimenyetso cy'uko amukunda Mariya kandi yategurije urupfu rwa Yesu Mariya kandi ngo igihe yasukaga amavuta kuri Yesu yatamye ahantu hose ngo ni ko ubutumwa bwiza bugomba kubwirizwa ahantu hose urupfu rwa Yesu rukamenyekana uwo mugabane wa Mariya ni wo mugabane abantu bose bagomba gukoramo mbese amagambo muri kuyumva ndabasaba cyane kugira ngo Imana itwumvishe amagambo tuze kuyasoreza ariko tuyumvishije ndagira mbabwire ngo ubundi ibi bintu turi kwiga ubu birakomeye nimurebe namwe amavuta umuntu akoreye iminsi 300 nimurebe namwe iyi mpano y'agaciro kenshi ikozwe mu minsi 300 ndagira mbabwire ngo ari amavuta Mariya yakoreye mu mwaka wose uwo mwaka watumye ategura umubiri wa Yesu gushyingurwa ngo uyo mwumurya yatamaga aho hantu ngo byari ikimenyetso cy'urupfu rwa Yesu ruzakwira ahantu hose kandi Yesu yavuze ngo ategurira umubiri wanjye gushyingurwa ndagira mbabwire ngo ubu abantu bagomba gutegura gukora ibishoboka byose ngo urupfu rwa Yesu rumenyekane kuko ni rwatumye Satani atsindwa kandi ibi bintu biratangaje ngiye kubabaza ikibazo nimurebe aya mavuta ntagashyizwe mu batambyi sibyo iyi mpano y'igiciro cyinshi ya Mariya nawe nk'umuyuda mugenzi w'abandi bayuda bose bagiraga idini rimwe ntabwo afashe iyo mpano y'amafaranga angana gutyo nawe ufata umubyizi wawe amafaranga ukora ku munsi umubyizi wawe ku munsi buriya abantu bashobora kubyoroshya ibintu birakomeye cyane umubyizi wawe ku munsi uwufate ubarimo imibyizi 300 yawe nurangiza urebe kwitanga kwawe gutuma igitambo cya Kristo gishobora kumenyekana murumva ibyo bintu bihura ngaho nimureke twisuzume ijambo ry'Imana navuze ngo twisumye ntitwagirwaho n'urubanza Mariya ategura imibyizi 300 atari ukugira ngo azashimwe atari ukugira ngo babone ko yakoze ahubwo ategura imibyizi 300 kugira ngo azatangaze abantu urupfu rwa Kristo kuko Kristo yendaga gushyingurwa muri iyo minsi Kristo arenda kugaruka ubu ngubu hagomba kuboneka abantu bakora bameze nka Mariya abantu babona Mwuka w'Imana kugira ngo urupfu rwa Yesu rumenyekane kubera iki ni urwongere rwatsinze Satani kandi rwo ruzatuma abantu bose babasha kwihana rikemera nuko Mariya muri iyo minsi ize gusoza akora ikintu gikomeye kandi kidasanzwe afata iyo mpano y'agaciro yayijyana mu batambyi batambyi bari bahari kandi cya 10 n'amaturo baracyakiraga n'impano ntiyayijyana mu ntumwa arangije abigenza gute akwirukanya urwo rukundo rwa Kristo none ngiye kubabaza ikibazo mumfashe mu gisubizi
uyu munsi Mariya aramutse akoze gutyo uyu munsi Mariya akaba ari ahangaha amafaranga ntayajyane mu batambyi ngo ndavuga mu itorero ngo bitaza no kuba urujijo amafaranga ntayashyire abantu babwiriza ubutumwa bwiza ahubwo umuntu agafata icyemezo cyo kujya kukwirikanya urwo rukundo ku karubanda akajya kurubwira abandi ni abantu bangahe batamuciraho iteka ndiye mbabwire ngo umuntu witwa Yuda yamuciraho iteka umuntu witwa Simoni umuntu wari wasuwe yamuciraho iteka abatambyi bo bari bari mu bugambanyi bwo kwica Lazaro na Yesu none mubona twebwe twitanze bingana iki kugira ngo ubutumwa bwiza urupfu rwa Kristo rumenyekane abantu bihane bitegurwa kwa Kristo mubona ibi bintu tubyiteguye mubona turi ku murongo wabyo mubona dushobora kwitanga twebwe imbagara yacu n'ubwenge bwacu n'ubugingo bwacu bikaba biri ku murongo muzima ubu mubona ko turi ku murongo rwose nk'uwa Mariya washobora kumenya gukora ibintu mu gihe cyabyo inyandiko y'ibyanditswe byaratubwira ngo nuko Mariya Yesu avuga ati mwamuterere cy'agahinda ategurije umubiri wanjye gushyingurwa abakene muri kumwe nabo iteka reka mbasomera amagambo ari mu yifuzwe byose kuri page 377 wambaka 378 haranditse ngo nabwo Mariya yasobanukiwe neza n'igikorwa cye cy'urukundo ntiyashoboraga gusubiza abamuregaga ntiyashobora gusobanura impamvu yahisemo uwo mwanya kugira ngo asige Yesu amavuta ngo ibyo ntabwo yashobora gusobanura impamvu zabyo Mwuka Muziranenge niwe wabiteguye maze Mariya yumvira ijwi rye ariko nababaje ni uyu munsi ndabizi yuko icya cumi n'amaturo kirimo intambara nyinshi cyane uyu munsi umuntu akoze nk'uko Mariya yakoze ni bande batamuciraho iteka uyu munsi umuntu wakiranutse mu itoro ni umuntu babona muri resi niwe yajya atanga ijana yarangiza akajya niba gutanga 10,000 ejo agatanga 1,000 ejo bundi agatanga 2,000 ejo bundi yakiranukiye Imana itoro ry'Imana rakiranuka nubwo yabatanze igice cy'igisho ni cya 632 nicyo ngiye gusoma aya magambo atubwiye ngo mwuka w'Imana ntagombera gutanga impamvu imbaraga itagaragara ivugana n'umutima n'intekerezo maze igatera umutima kugira icyo ukora ibikorwa bya mwuka ubwabyo nibyo biboneka mu busobanuro ntabwo Mariya yari afite ijambo yasobanuye impamvu yateguye ayo mavuta sibyo watanga ati njye numvaga oya ngo nta busobanuro yari afite ngo ariko ibikorwa bya mwuka ubwabyo bisobanurwa n'ibikorwa ubwabyo ndiye mbabwire yuko rero ntabwo Imana ihagarika abantu gukora umurimo wayo mu gihe abigishwa ba Yesu bagomba guceho iteka Mariya ariko Mariya yarakoze ikintu cy'ukuri kandi cy'ingenzi kandi kiri ukuri uriya muzi ati nyamagambo yavuzwe ngo Mariya aho ubutumwa bwiza bwose buzabwirizwa ikintu umugore ankoreye kizavugwa kugira ngo bamwibuke ndiye mbabwire yuko aho ubutumwa bwiza buzabwirizwa ntabwo ari ukuvuga gusa ngo Mariya bazavuga ngo yatanze amavuta ahubwo ni ikimenyetso cy'uko abantu bose bazakira iby'Imana bazabwiriza mu buryo budasanzwe bakavuga iby'urupfu rwa Kristo kugeza ubwo nubwo byaba gutanga ubushobozi bwabo kugeza ubwo nubwo byaba gutanga amafaranga yabo kugeza ubwo byaba gutanga ubwenge ndetse n'umwanya abantu bazakora ibirenze by'umuntu yakora mu buryo bw'ibigaragara Mariya yatanze ibyo byose kugira ngo urupfu rwa Yesu rumenyekane abantu bagomba gutanga igishoboka cyose kugira ngo Kristo agaruke abantu bamwiteguye kandi mwebwe nge namwe Imana duhamagara gukora uwo murimo Imana duhamagara kubwira abantu iby'urupfu rwa Kristo rwatsinze Satani mwumve amagambo ari hepfo ndi kuri page 378 Yesu yaravuze ati ndababwira ukuri yuko ubutumwa bwiza buzigishirizwa hose mu isi yose iki uyu mugore ankore kizavugirwa kugira ngo bamwibuke umukiza yarebye mu gihe kiri imbere mwumve amagambo maze avuga ibyerekeye ubutumwa bwiza adashidikanya ubutumwa bwiza bwagombaga kwigishwa mu isi yose kandi igihe cyose ubutumwa bwiza buzigishwa impano ya Mariya yari kuzakwiza impumuro yayo kandi imitima myinshi yari kuzahabwa umugisha kubera icyo gikorwa umwami ubwami bwari kuzaba
gari kuzima bugahanguka amazina y'abami n'ibihangange mu ntamba yari kuzibagirana ariko igikorwa cy'uwo mugore cyari kuzahora cyanditswe ku mpapuro z'amateka yera mwumva amagambo asoza kugeza ku mpera y'ibihe iryo cupa ry'amavuta ahumura rizakomeza kuvuga igitekerezo cy'urukundo rwinshi imana yakunze abacumuye mwumva iryo jambo mu magambo make urupfu rwa Kristo ruzagumya kwamamara hose kandi abantu bazatanga ibikenewe byose kugira ngo ubutumwa bwiza bubwirizwe abantu bwabo bazitanga kugira ngo urupfu rwa Kristo rumenyekane kuko rushobora gutuma umunyabyaha yiyunga n'imana bikemera iki kintu rero kiratangaje cyane bijya ngo mbasabe twigure imana imitima yacu cyane rwose kandi rwose duharanire ko imbaga mwuka wera ikorana natwe kuburyo dukora ibintu tutibwirije ahubwo tubibwirijwe na mwuka wera nubwo twabura ubusobanuro ariko tube dufite mwuka wera tuyoboye mu gikorwa cyakozwe mariya ni mwuka w'imana wateguye ibyo bintu kandi abantu benshi babiciyeho iteka na simoni abiciyeho iteka na yuda abiciyeho iteka n'abatambyi bataza kuba bahugiye mu kwica lazaro na yesu bari kubiciraho iteka bavandimwe banjye bityo mbabwire ngo ubu imana iri gutegura abantu bagomba kuvuga iby'urupfu rwa kristo n'ukugaruka kwa yesu bikitwa umunsi hasigaye iminsi mike kuko hasigaye iminsi mike aba rero bagomba gukora bakabwira bagenzi babo bakitegura ayo mavuta yaratamye ngo abantu bose barayumva niko ubutumwa bwiza bugomba gukora ibishoboka byose akaboneka ubushobozi kugira ngo bukwire ahantu hose abantu bwabo bakitanga n'imitima yabo n'imagarike yabo n'ubwenge bwabo bwose ntabwo uyu murimo wahawe pasitoro gusa wahawe buri muntu wese uzizera igitambo cya yesu akaba yarababariwe ibyaha bye mariya yari yababariwe kandi twagiye tumubona kuri buri ntambwe asigaye akorana n'imana neza no muri iki gikorwa giheruka yesu agiye kubambwa naho tumubonye rwose ari ku murongo mwiza azi gukorana mwuka w'imana yemeza ibitekerezo bye kandi akora ikintu cy'ingenzi yesu yashimye mu gihe abandi bagicireho iteka mariya akoze ibi nk'uyu munsi yacirwaho iteka n'uyu munsi ariko niyo mbabwire ngo imana ishoboye kumenya gukora mu buryo bwayo kandi imana ishaka gukorana nawe ubwawe ikakubwira ukuntu ugomba gukora bwose mu buryo bukwiye paje 380 mwumva aya magambo mu isi yacu muri iki gihe hari ubukene nk'ubwo nyamara abantu bake niyo basobanukiwe n'icyo yesu abamariye iyo ababanyurwaga na yesu bakagaragaza urukundo nk'urwa mariya kandi amavuta nk'ayasizwe yesu yatanganywa umutima w'ubuntu ntibavuga ko amavuta y'igiciro cyinshi apfuye ubusa nta kintu na kimwe cyafatwa ko gihenze ku buryo kitahabwa kirisito nta kwitanga kutakwihanganirwa ku bwa kirisito mbabwire ngo imana iri kubwira abantu ngo bitange rwose bakore bakoranye n'imana bijya mbabwire ngo imana ishaka gukorana n'abantu kugeza ubwo bazajya bakora ibintu bakibaza uburyo nabo babikoze mu bantu bakazabona bazabaseka kubera iki nuko mu nyandiko z'ibanze kuri paje 377 hari amagambo avuga ngo inshingano yacu mu gihe dutegereje igihe cy'akaga ngo tugomba gukora ibishoboka byose tukitanga ubwacu tugatanga n'ibyacu byose ngo kirisito amenyekane kandi yamamazwe kubw'urupfu rwe ngo niko amavuta agomba gutangwa akaba imumuri kwira ahantu hose abantu bakajya iby'urupfu rwa yesu kandi bakitegura rero mbabwire ngo umugabane wa mariya kubategereje utubwira no kwitanga ubwacu n'ibyacu byose n'abacu bose reka ngere ku magambo asoza muraza kuyumva muri iki gitabo kuri paje 382 haranditswe mu gihe mariya yagaragaraga abantu nk'udafite agaciro yesu we yamubonyemo ubushobozi bwo gukora icyiza yesu yabonye ibyiza byari mu mico ya mariya umugambi w'agakiza wazana inyoko muntu ubushobozi bukomeye kandi ubwo bushobozi bwagombaga kugaragarira muri mariya mwumve amagambo ngo ubwo bushobozi bwo kuzahura umuntu bugomba kugaragara muri mariya mariya nk'uwari wabaswe n'abadayimoni kuko yesu aramwirukanyemo abadayimoni 7 mariya yari yagaragaye nk'umunyabyaha ruharwa ku buryo ari umusambanyi rwose wo bita indaya ku karubanda ngo ubushobozi bwo gukiza umuntu bugomba kugaragara muri mariya igitangaza yesu yakoze ndagira ngo mbabwire ngo imana ishoboye gukiza umunyabyaha agahinduka umuntu w'imana uwo muntu yumvaga ibintu bidashoboka yesu akabishobora muri ebikeme
aya magambo arakomeye cyane. Umugambi w'agakiza wazana inyoko muntu ubushobozi bukomeye, kandi ubwo bushobozi bwagomba kugaragarira muri Mariya. Uvuga ngo Mariya niba arakijijwe abadayimoni barindwi kubw'ibyaha yakoraga byinshi bitandukanye kandi bikomeye, kugeza ubwo yari azwi muri karitsiye yose, yaragombaga kuba icyitegezo cy'uko umuntu wese uzihana. Reka mbabwire, nubwo umuntu yaba ari nk'aho Mariya yari ari, azababarirwa byemere, kandi ajya mbabwire ngo Imana ashaka kubikora uyu munsi. Babwire bavandimwe bane, Imana itegeka gukora mu buryo budasanzwe. Hano bazi ko Imana itabyitayeho. Oya, Imana ibyitayeho cyane. Imana yashaka kuduhindura kugeza ubwo dusigaye dukorana n'Imana mwuka wera. Namwe nimwumve, umuntu abari baciragaho iteka. Simoni yaravuze ati, umva, iyo umuntu aba umuhanuzi yajya kumenya umugore umukoze wo gukora umunyabyaha. Yesu yamubwiye ati, ariko uyu mugore nubwo ninjiye mu nzu iwawe ntibigeze usoma, ariko yansomye kandi yamanaguje amavuta ye, kandi rwose ibintu yakoze nta nubwo wigeze ubikora. Umuntu abantu baciraho iteka, ibyo mubwire ngo abantu n'abanyabyaha mubona ukabona barengeje igaruriro, bari abantu bazihana. Bazihana cyane. Aya magambo avuga ngo ikirere. Umugambi w'agakiza wazana inyoko umuntu ubushobozi bukomeye, kandi ubwo bushobozi bwagomba kugaragarira muri Mariya. Abiheshejwe n'ubuntu bwa Kristo, Mariya yahindutse umuragwa wa kamere y'ijuru. Abishobojwe n'ubuntu bwa Kristo, Mariya yahindutse umuragwa w'ijuru. Kandi ibyo ni byo Imana ishaka kudukora njye namwe. Icyitegerezo cya Mariya kubategereje. Imana hari ibintu ishaka gukora mu mibereho yacu bigahinduka, kandi Imana yiteguye kubikora iyo aba twafataga umwanya mwiza wo guhungira ku Mana n'imitima yacu yose. Mwabona ikintu itangaza Imana ikora. Mwumve rero hepfo. Abeshejwe n'ubuntu bwa Kristo, Mariya yahindutse umurago wa kamere y'ijuru. Wari waraguye kandi wari ufite intekerezo zabaswe n'abadayimoni, yigijwe hafi y'umukiza mu gusabana nawe no gukorana nawe. Yigijwe hafi y'umukiza mu gusabana nawe no gukorana nawe. Mariya niwe wicaye ku birenge bya Yesu maze amutega amatwi. Mariya niwe wasutse amavuta y'igiciro cyinshi ku mutwe wa Yesu maze amwoza ibirenge akoresheje amarira ye. Mariya yahagaze iruhande rw'umusaraba wa Yesu kandi anamuherekeza bamujyanye ku mva. Mariya niwe wageze mbere ku mva ya Yesu amaze kuzuka. Mariya niwe wabaye uwa mbere mu gutangaza ko umukiza yazutse. Amen. Amagambo yumvishije arakomeye cyane. Mariya yategereje urupfu rwa Yesu, abantu bamenya ko Yesu agiye gushyingura. Mariya kandi igihe Kristo ari ku musaraba ntiyigeze ahava, mpaka bagiye no kumushyingura baherekeza, agenda abona ahantu bashyinguye Yesu. Mariya rero abaye uwa mbere kugera ku mva ya Yesu mu gitondo cya kare ku wa mbere w'iminsi irindwi. Kandi Mariya niwe ujya gutangaza ko Yesu yazutse bwa mbere w'abantu bavuga ko ari umunyabyaha. Bavandimwe bane, ibintu ajya mbabwira ngo Imana ashaka kubikora mu mitima yacu, tugakorana na Mwuka Wera Imana kugeza ubwo dushobora gukora akantu kose, tugakorana n'Imana. Kandi Imana irashaka kuduhereza izo mbaraga zo gutsinda. Irashaka akantu kose gakorwa mu buryo bwayo, apana mu buryo bw'abantu uko bumva ibintu. Mwuka w'Imana ubu ndajya mbabwira ngo azakorana n'abantu kugeza ubwo abantu bazahinduka, abantu bose bashobora kuba abantu b'Imana bikemera, bagatsinda muri intambara bikemera, kandi ibintu byose bakoze bikaba byemera ubushake bw'Imana nubwo abo mu isi babihinyura. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu benshi cyane babwiriza muri ubu buryo, abantu benshi bumva barakoze ikintu cyitwa ikosa. Nimba umuntu yakoze ibintu ayobowe na Mwuka w'Imana, nta mpamvu yo kubirwanya, uwo wishuka cyane. Ndagira mbabwire yuko Imana iteguye gukorana n'umuntu wese, kandi Imana niyo itanga ubwo burenganzira. Ndagira mbabwire ngo mwibuke igihe Yesu yazuraga Lazaro, inyandiko byanditswe byari iratubwira ngo nuko arababwira ngo nimuvaneho igituro. Eri nawe cyandika muri gitabo yaravuze ngo umuntu agomba gufatanya n'Imana mu gutuma Imana ikora umurimo wayo. Ngo abone bagomba kuvanaho igitare kugira ngo Imana ikore umurimo. Bavandimwe banyu, ndabahendahendera gufata umugabane wa Mariya ugahinduka uwanyu. Ndabasaba kugira ngo mwige gukorana na Mwuka w'Imana kandi mukore muhuje n'ubushake bw'ijuru. Ndabasaba kugira ngo buri muntu wese yegure umutima wo gukorera Imana muri iki gihe gisigaye akanya gatoya. Nk'uko Mariya yitwaye kuri buri ntambwe mu bihe bye biheruka bya Yesu, niko natwe tugomba kwitwara kuri buri ntambwe mu gihe dutegereje ko Kristo agaruka ku ntebe y'imbabazi, mu gihe dutegereje ko Yesu agaruka bwa kabiri. Imana idufashe, idushoboze kwizera ijambo ryayo, kandi dushoboze gukorana nayo mu gihe Yesu ari hafi kugaruka imitima yacu tuyimyegurire tumara amaji. Ni izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimye cyane, uhabwa icyubahiro.
amagambo twigishije y'ikitegerezo cy'amara kuri twebwe abagutegereje nijyamwe cyuko dukwiye kwihana uyu munsi bigishoboka imbere y'abantu bose tukaba nta cyaha dufite kubwo gusabana nawe no kwegerana nawe ukatubabarira ibyaha byacu kandi mu miryango yacu nabo duhura nabo dukorana mwami w'iteka tukaba tuzi guhagarara mu mwanya wacu mwiza kandi tukarwanya ibyifuzo byacu bibi bihora bishaka kugira ngo bikorane n'umwanzi none mwami w'iteka mugenda none dusikanyagaye gato ngo ugaruke uduhe mwuka wera akora n'imitima yacu mu gutangaza ibyo kuza kwawe n'iby'urupfu rwawe rwabashije kunesha satani mwami buri jambo ryose twize urikomereze mu mitima yacu dushoboze kuguhungiraho bikitwa uyu munsi kandi rwose dushoboze kukwegura imibereho yacu kuva mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gitwariro ubwo nazima wowe mwuka wera ahakandakande ahatunganye maze duhinduke abantu bazima mu by'umwuka no mu mutima no mu bwenge dusigaye dushobora gukora akantu ku kandi tugakoreshejwe n'umwuka wera ngaho duhe umugisha wawe kandi dushoboze kukwizera aya materano twabayemo iki cyumweru uhire buri muntu wese wakurikiye ijambo ryawe kandi dushoboze kwitegura kuri hafi kuza ibyaha byacu bibabarire kubw'igitambo cya kristo tubisabye imana data binyuze mu izina rya yesu amen amen.